ikaze mwe mwese mu dukurikira ibihe byose hano kurishamiti vireka tudatinze duhite twinjira sitireti muri iyi nkuru aho perezida paul kagame yatangaje ko yifuza kubona umubano w'u rwanda na afurika y'epfo usubira mu buryo bukaba nk'uko wahoze nyuma y'igihe kirekire warazambye umukuru w'igihugu rero yabigarutseho mu kiganiro cyihariye aheruka kugirana n'umunyamakuru sophie mokowena wa se igitangazamakuru cya leta ya afurika y'epfo kuva mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane ubwo afurika yepfo yari ikibowe na nelson mandela u rwanda rwari rubanye nayo neza ndetse umubano no gukomeza mu gihe cy'ubutegetsi bwa tabumbiki wamusimbuye ku butegetsi perezida kagame yavuze ko muri icyo gihe umubano ntabwo wari mwiza gusa ahubwo wari unafite inyungu yavuze ko kuri ubu u rwanda rufite urubyiruko rubajwa mu magana rwoherejwe kwiga muri Afrika y'epfo kubera ko iki gihugu cyemeye kuruha ubufasha ati ni nkaho Afrika y'epfo ariyo yabishyuriraga amafaranga y'ishuri ku rwego rw'abaturage bayo byari ibintu byiza cyane nta kibazo na bibazo bya visa byigeze bibaho mu by'ukuri wari umusanzu ukomeye ku byo dufite hano mu bijyanye n'iterambere aba bantu bakiri bato uzahura nabo hano bari mu myaka 30 bazakubwira ko bigeze muri afrika y'epfo muri icyo gihe ibintu byari byiza cyane umupanaro wa kigali na pretoria watangiye kuzamba muri ibi n'umunani urushaho kuba mubi mu myaka yakurikiye ubwo Jacob zuma yaramaze kugera ku butegetsi perezida paul kagame yabwiye umunyamakuru wa ko urupfu rwa colonel patrick aregeya rurimu uzambije y'umusirikare wahoze akuriye yu. ubutasi bw'u rwanda yiciwe i johannesburg mu kwezi kwa cumi na bibiri na cumi na gatatu aho yaramaze igihe yarahahungiye nyuma y'uko perezida kagame yaramaze kumwirukana amuhora kwiba umutungo w'igihugu perezida paul kagame agaruka ku izamba ry'umubano yagize ati nyuma twatangiye kwibaza ikijyambere nyuma ya bibiri na cumi noneho haje uyu mugabo wahoze akuriye ubutasi wapfiriye muri afurika y'epfo ikibazo cya mbere cyahise kibazwa Rwanda cyabaye ni gute umuntu wahoza kuri ubutasi wabaga muri Afrika yepfo ye yicwa ye mu bindi byatumye ri mubano w'ibihugu byombi uzamba harimo kuba afurika y'epfo icumbikira benshi mu bagize uruhare muri jenoside yakora abatutsi mu perezida kagame rero yavuze ko yifuza ko biri hagati y'ibihugu byombi byakemuka umubano gasubira uko wahoze kuri ubu perezida sise ramafosa wa Afrika y'epfo rero akaba ategerejwe mu rwanda hagomba kwitabira umuhango kwibuka ku nshuro ya mirongo itatu jenoside akora abatutsi n'umuhango kandi uzanitabirwa na tabombeki wahoze ari perezida wa afurika y'epfo byitezwe ko ba perezida kagame na ramafoza bashobora kugirana ibiganiro bigamije kureba uko umubano 'ibihugu bayoboye wasubira mu buryo abantu bakongera kubana neza tukivuga kuri ibi rero niho naherembaabwira nti afurika y'epfo ni nka seripurize ufite kuba umukuru w'igihugu wa afurika yepfo mu by'ukuri Amafoza agiye gusura u rwanda amafoza yari yategerejwe i kigali uyu munyacyubahiro ku rwego rukomeye rwa Afurika ategerejwe i kigali mu mpera z'iki cyumweru perezida aramafoza akaba yita azitabira umuhango wo kwibuka ku nshuro ya mirongo itatu jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda mu kinyarwanda kane nkuko sophie mokowena uri mu banyamakuru bakuru b'itangazamakuru cya leta ya y'afurika y'epfo yabitangaje ni umuhango uteganyijwe ku cyumweru tariki zirindwi z'ukwezi kwa kane bibiri na makumyabiri na kane usibye ari amafosa i kigali kandi hanategerejwe n'abandi bakuru b'ibihugu n'abaza guverinoma biganjemo ku mugabane w'afurika mu bo byamaze kumenyekana harimo bill clinton wohoze ari perezida wa leta zunze ubumwe za amerika peter pavel wa Republika ya Czech cyo kimwe na ministiri ubanyi n'amahanga w'ubufaransa stephani sejourne perezida lamafozaritezwe kigali mu gihe umubana w'igihugu cye n'u rwanda umaze igihe utifashe neza afurika y'epfo yoboye ibihugu byo mu muryango wa SADC byohereje muri Republika ya Demokratike ya kongo ingabo zo gufasha iki gihugu kwirukana umutwe wa makuyabiiatatu kinshasa ishinje u rwanda guha ubufasha ingabo za afurika yepfo kuri ubugamba zifatanya n'abari mu umutwe wa ftrr ugizwe ahanini n'interahamwe zagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ihuriro ry'ingabo zirimo ni iz'afurika y'epfo kandi zinarimo Burundi perezida wabwo uheruka gutangaza ko yifuza gufatanya na kongo guhirika ubutegetsi bwa perezida w'u rwanda perezida paul kagame mu kiganiro cyari yagiranye na jena frike mu kwezi gushize yavuze ko afurika y'epfo yakoze amafuti yo kwivanga mu bibazo byo muri kongo ati afurika y'epfo iri mu mafuti kandi ntibyari bikwiriye ukurikije amateka yayo umubano wayo n'ibindi bibazo kuki yakwivanga muri ibi bintu hari ibintu bidashoboka niko kuri kandi hari impamvu zumvikana simbona buryo ki afurika y'epfo yakumva itekanye iri gukora akazi k'abandi ni ukuvuga kurwana intambara mu cyimbo cya kongo umukuru w'igihugu yakomeje avuga ko atumva impamvu afurika y'epfo nk'igihugu gisobanukiwe intandaro y'ibibazo biri muri kongo yezemo kurwana ku ruhande rwa fdr igizwe n'abantu barimbuye abaturage bacu yunze ati” ntabwo numva uburyo afurika y'epfo yajya muri congo kurwanya abantu bari guharanira uburenganzira bwawo emu ventura nabi rwanira icyo barwanira ni ugusubizwa ubwene gihugu bambuye no gufatwa nk'abaturage ba congo ni abanyekongo na cisekede ntabwo bihakana barahohoterwa ku manywa n'ihango usibye ari amafoza tabombeki kiba ugeze kuba perezida wa afurika y'epfo mu kwezi gushize nawe yatangaje ko azitabira umuhango wo kwibuka jenoside yakora abatutsi ku nshuro ya mirongo itatu ibyo ngibyo ntabibabwiye reka tudatinze rero bakunzi bacu bacuritse tujya muri iyi nkuru iri kuvugwa cyane hano mu karere bigari aho paul rusesabagina wahamijwe ibyaha byiterabwoba n'ubutabera bw'u rwanda yavuze ko aticuzi impfu umutwe twaje intwaro we wa emerisede efereni wateye mu majyepfo y'uburengerazuba bw'u rwanda uyu munyarwanda uba muri leta ya texas muri leta z'umwe za amerika yari perezida w'uyu mutwe ibyahayahamijwe byashingiraga ku bitero byagabwe mu rwanda muri bbi ndetse uyu yatawe muri yombi cy'imyaka 25 bw'urwanda 2021 tiaifung yo kwandikira perezida paul kagame amusaba imbabazi yafunguye mui 2023 asubira muri amerika mu kiganiro kuri CNN ejo ku kw'itariki enye z'ukwezi kwa kane bibiri na makumyabiri na kane umunyamakuru christian amampoul yabashije Rusesa bagena niba yicuza kubera impfu ibitero bya merisede efere byateje mu rwanda amampoul yamwibukije ko mu ibaruwayi yandikiye perezida kagame yagaragaje ko yicuza kubera ingaruka z'ibi bitero ati ngaragaje agahinda gaturutse ku mutima n'uko ubwo ari bwo bwose ibikorwa bya frn byateye abantu n'imiryango yabo Rusesa rusesabagina yatesheje agaciro ibyo yari yanditse muri ibarwa agaragaza ko aticuza kuko ngo yari muri politike yo yo kuvugira abaturage yagize ati nta na kimwe nicuza birumvikana ko ne narinjiye muri politike nageragezaga gushaka inzira yo kuba ry'abaturage kivugira binyuze muri politiki no mubikorwa by'ubutabazi mu ibara ruses baina yandikiye perezida paul kagame yavuze ko nafungurwa atazasubira muri politike irebana n'u rwanda ariko muri iki kiganiro yasubije ko yabikoze kugira ngo afungurwe kuko uburoko bwamuzahaje paul rusesabagina uhamya ko adateze kuva muri politiki yatangaje ko yafunguwe kubera ko azwi muri filime hoteli rwanda igaragaza ko yayo yarokoye abatutsi muri mirikorine nyamara abaharokokeye bagasobanura ko atari kugira neza bwe agwe bishyuzaga amafaranga Ibi ng’ibi byaravuzwe cyane bivugwa mu rwanda ariko iyo bigeze hanze bihinduka ibindi nshuti bakunzi bacu iyi mashami tivi gukurikira amakuru ya cumi ntabwo bigoye ujya handitse ijambo sabusurayibe wamara gukandaho ukajya ubona amakuru yacu akugeraho ibihe byose hanyuma rero bakunzi bacu tukivuga kuri ibi ngibi ngo nkubwire yuko macon perezida w'ubufaransa yavuze ko ubufaransa bwashoboraga guhagarika jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi na mirongo cyenda na kane ariko ngo nta bushake byari bifite nkuko ibiro ibirontaramakuru by'abafaransa bitangaza aya magambo ri mu ijambo rya perezida macron uh, rizatambuka zindwi z'ukwezi kwa kkyabi ubwabanyarwanda n'inshuti bazabaibua ku nshuro ya mirongo itatu enoside yakora abatutsi makuru agize ati ubwo ubwicyiciro cyo gutsemba abatutsi cyatangiraga umuryango mpuzamahanga wai ufite ubushobozi bwo kumenya no kugira ico ukora ubufaransa bwashoboraga guhagarika jenoside hamwe n'inshuti zo mu burengerazubazo no muri afurika ariko nta bushake byari bifite ibi perezida macron yabikomojeho ubwo yari ku rwibutso rwa jenoside rwa kigali tariki makumyabiri na zirindwi z'ukwezi kwa gatanu makumyabiri na rimwe icyo gihe yagaragaje ukwicuza biturutse ku bufasha ubutegetsi bwa francois miterrand bw'aho iyo leta yateguye jenoside ati jenoside ntabwo iba mu ijoro itegurwa igihe kirekire ijya mu mitwe y'abantu ikabambura ubu umuntu uyu mukuru w'igihugu urahasobanuye ko kuva mu gihumbi kimwe mirongo cyenda leta y'ubu faransa yanze guhagarika ubwicanyi bwakorerwaga abatutsi yima amatwi matwi abayiburiraga bayisaba guhagarika izi nkunga nshuti bakunzi bacu ibiri kuvuga ni byinshi cyane ariko reka nkubwire ko gukurikira amakuru yacu n'ibiganiro bitaguye n'uku kandi ijambo sasibusikirite gusobanura ukajya ubibona amakuru yacu akugeraho umusirekanzu ngaruke mu kanya